Uwo mubyeyi yabuze urubyaro. Oh yes. Jisita arangije aramuhamagara mu gicuku, ari inyuma y'umugabo, aryamye n'umugabo, aramubwira ngo: "Byuka." Juste. Ngo: "Imana ikuntumyeho, reka nguhereze ukuri rw'ukuntu ushobora kuba waceceka kuri Jisita atazakugushiza ikintu." Urapita. Witonze. Aramubwira ngo Ibivugiro. najye mu kindi cyumba, umugore yambaye ubusa buri uko yakavutse. Urumva, aramubwira ngo nishyire intoki mu gitsina. Oh shige. Ajye yishyura urutoki mu gitsina nk'uri kwirongora. Yewe we. Ngo niyikore ku mabere. Inyuma ndi umwana. Umugore akikora ku mabere, yarangiza ngo: "Shyira urutoki mu gitsina." Oya. Uwo mugore kuri video call. Oya. Umugore aramurongora, umva, ni nko Oya. kumurongora. Njye nabifashe nk'aho ari Wa kumurongora. mungani wa nsabi. Urumva, Ezekiyeli, Imana yatumye Jisite ngo: "Bwira uwo mugore abyuke inyuma y'umugabo we, amujyane mu kindi cyumba kuri video ukora murongoza intoki." Oya, umva. Rekera, Uretse, rekera. uretse, Oya, niza buretse. telefone yawe, niza Buretse. telefone. Buretse, niba ushaka Imana kubihagarika. imutumye ngo iki? Reka mbihagarike. Uretse, oya. Ba Komeza, witonze. uretse, komeza, komeza. Inkubisi y'amabyi irayitarukiriza. Ngewe ubwanjye namuteyeho urwenya, namubwira nzaza udushyingira, unshakire fiancé. Arangiza arambwira ati: "Nge urashaka undi fiancé nanjye mpari?" Ibyo yankoreye. Yarirwaje nyine. Eh. Nese nenda hano kuza kubivuguruza? Ntese ntabwo tubizi? Sinagiye gukora inkuru y'uko arwaye? Ntiyampamagaye ku mugoroba ambwira ati: "Ndarwaye," ashaka ko njyana kamera? None se yashaka kamera y'iki? Gusaba. None se.